Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Mwakoze kuza mu materaniro, Imana ibahe umugisha. Kubera ko Imana irabikunda, Imana ikunda ko tuza mu nzu yayo. Mugaragu w'Imana Dawidi nawe ngo byaramunezezaga cyane iyo bamubwiraga ngo tujye mu nzu y'Uwiteka, yarishimaga. Natwe rero tujye tunezezwa no kuza mu nzu y'Imana kubera ko ni byiza. Mwakoze kuza. Mbere rero kumva ijambo ry'Imana Imana yaduteguriye, reka tubanze dusenge. Imana turagushima ko wabanye natwe, turagushimira uburinzi bwawe, turagushima ko watubashije kuza mu nzu yawe Mana. Niby'igiciro wadushoboje tukaza. Ntabwo biba byoroshye, biba biri gutangira abantu biba bihari, ariko shima ko twahageze, icyubahiro ni cyawe. Tugeze mu mwanya mwiza rwo kumva ijambo ryawe Mana. Uyu mwanya utubere umwanya w'umugisha. Imitima yacu turize imbere yawe, twumve icyo tubwira, kandi nitwumve ijwi ryawe nitwinangire, ahubwo twumvire. Urakoze rero ngaho bana natwe, nanjye ugiye kuvuga ntaba ari njyewe, ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Reka dutuze rero, wowe ntutuze, uvuge natwe twumve, nitwumva twumvire, icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ijambo ry'Imana rero ry'uyu munsi Imana yampaye turarisoma muri Yosuwa igice cya gatatu, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa munani. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yosuwa ajya kuri Yorudani, Uwiteka amukomeza umutima. Bukeye Yosuwa azinduka kare mu gitondo, avana ishitimu n'abayisiraheli bose bagera kuri Yorudani, barara batambutse. Iminsi itatu ishize abatware banyura mu ngando hagati bategeka abantu bati, nimubona isanduku y'isezerano ry'Uwiteka Imana yanyu ihetswe n'abalewi aribo batambyi, muzahere ko muhaguruke aho muri muyikurikire. Ariko hagati yanyu nayo hazaba intera y'imikono 2000. Ntimuzayegere kugira ngo mumenye inzira mukwiriye gucamo, kuko ari nta bundi mwigeze guca muri iyi nzira. Maze Yosuwa abwira abantu ati, mwiyeze kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwe. Nyuma Yosuwa abwira abatambyi ati, nimuheke isanduku y'isezerano mubanzirize abantu kwambuka. Nuko baheka isanduku y'isezerano bajya imbere y'abantu. Uwiteka abwira Yosuwa ati, uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abayisiraheli bose, kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose. Ariko ubwira abatambyi bahetse isanduku y'isezerano uti, nimugera ku nkombe ya Yorudani mumanuke muhagararemo. Iri ni ryo jambo ry'Imana tugiye kuganiraho mu minota mikeya, ariko ni ijambo rikomeye. Mbo, ibi ni ibintu byabaye ubwoko bw'Imana nk'uko mubizi bw'Abayisiraheli bagendanye n'Imana kandi babigendamo neza. Mose yavanye ubwoko bw'Imana muri Egiputa, agendana n'Imana ayumvira, akajya akora iby'imubwiye. Rimwe nibwo yatandukiriye ku gitare cyangwa kuvamo amazi. Imana imubwiye ngo abwire igitare kitanga amazi ubwoko bw'Imana bumwe, aragikubita, akubita gatatu, Imana iramurakarira. Ni ukuvuga ngo iyo ukoze ibinyuranyije n'iby'Imana ishaka, Imana irakurakarira ikanaguhana. Ubu dusenga Imana inahana, rero iyo ukoze ibyo idashaka iraguhana. Mose rero agendana n'ubwoko bw'Imana, akajya abonana n'Imana kuva amabwiriza yayo, ndetse ahabwa n'amategeko. Nuko yarakoze, Mose yarakoze mu gihe cye. Amaze gusaza
rero Imana yamubwira ati bwira Yosua umutegure kubera ko agiye kugusimbura ni nawe uzamusa ubwoko bwanjye abugeze I Kanani. Nuko Imana yabigenje Mose Imana iramwijyanira Yosua akomeza umurimo. Yosua rero mukomeza umurimo nawe yagendanye n'Imana kandi Imana yari yabimusezeranyije avuga ati nugerikiriye nyine mu cya Mose ko yagendanye nanjye akanyubaha akanyumvira nawe nubikora neza nyine uzahabwa umugisha. Yosua rero yari umurwanyi, Yosua yari umunyembaraga kandi Yosua yumviraga Imana. Nta kintu yakoraga atabajije Imana, nta kintu yakoraga atagendeye ku by'Imana imubwiye. Na Mose nuko. Mose yajyaga abwira Imana ati nitutajyana ntabwo njya. Ntabwo abantu ndi bubajyane tutajyana. Yosua rero nawe yageze nuko yabigenje yajyaga abwira Imana ati tugendane. Imana bakagendana. Bene data ndabifuza kugendana n'Imana kuko ni byiza iyo ugendanye n'Imana ugera aho ugomba kugera, iyo ugendanye n'Imana ugera kuri byinshi, iyo ugendanye n'Imana ukora iby'ubutwari. Imana yacu ishimwe. Aha rero bari gombaga kwambuka Yorodani kandi kwambuka Yorodani cyari ikibazo. Yorodani yari nini, ntabwo yari umugezi usanzwe, yari nini cyane kandi urumva bari na benshi. Bagombaga kugenda ku mabwiriza y'Imana nk'uko ku nyanja itukura Imana yabwiye Mose ati wowe w'intakira bwira Abayisraheli bakomeze bagende. Hanyuma ageze ku nyanja uko byagenze murabizi, Imana yabwiye ati rambura inkoni hejuru y'amazi. Arambura inkoni hejuru y'amazi, amazi acikamo kabiri barambuka bambukira humutse. Abanyegiputa babigerageje bararohama ngo bibwiye ko ari inzira isanzwe. Reka mbabwire iby'Imana ntabwo ari inzira isanzwe. Imana yacu ishimwe. Ntabwo ari inzira isanzwe. Nibyo kwitondera. Iby'Imana ntibimenyerwa. Iby'Imana bisaba kugenda kugira ngo ugendane nayo ugerere ku mabwiriza yayo. Ntabwo yari kuba nk'uko umuntu yishakiye. Imana idusobanurire aha hantu. Imana idusobanurire aha hantu cyane abakozi b'Imana bahasobanukirwe. Ntawe umenyera Imana. Iby'Imana ntawe bijyamo ko yishakiye gukorera Imana, ntawe ukora uko ushaka. Bisaba amabwiriza y'Imana ukagendana n'Imana. N'Imana yaraguhaye kuyikorera, ugomba kuyikorera. Ntabwo ugomba kubihagarika uko wishakiye uvuge ngo ibihe birangoye cyangwa iki ngo gendana n'Imana. Imana idufashe cyane. Aha rero Yosua bari bagiye kwambuka Yorodani, Imana ngo iramukomeza, imukomeza umutima, imuha amabwiriza. Imana idufashe cyane. Bageze kuri Yorodani nyine ngo barara batambutse. Iminsi itatu ishize abatware banyura mu ngando hagati bategeka abantu bati nimubona isanduku y'isezerano y'Uwiteka Imana yanyu ihetswe n'Abalewi aribo batambyi muzahereko muhaguruke aho muri muyikurikire. Umva bagendaga kuri gahunda. Bamaze iminsi itatu kuri Yorodani batarambuka, ariko Imana yari yamaze kubwira Yosua ati uzabwira Abalewi abatambyi baheke isanduku y'Uwiteka, hanyuma aribo bazabanziriza abandi bose kwambuka, aba aribo bazakandagira bwa mbere muri Yorodani. Urumva bagendaga ku mabwiriza, ariko abantu muri iyi minsi bari kwigendera uko bashatse. N'ikibazo bisaba ngo tugomba gusubira ku isoko, tukagenda uko ijambo ry'Imana rivuga, tukagenda uko Imana idusaba kugira ngo Imana itwishimire. Nuko ngo ariko hagati yanyu nayo hazaba intera y'imikono 2000 n'amabwiriza. Nubwo abahetse isanduku bazabanziriza kugenda mukabakurikira, ariko kondisi ihari ni ukutabegera. Ntabwo mugomba kwegerana n'isanduku y'Uwiteka. Hagati yanyu nabo hazabemo intera. Ayo ni amabwiriza y'Imana. Ngo ntimuzayegere kugira ngo mumenye inzira mukwiye gucamo, kuko ari nta bundi mwigeze guca muri iyi nzira. Ahantu ntabwo mwigeze muhaca, ntabwo mwigeze munyura aha hantu, ni ubwa mbere mugiye kuhaca. Niyo mpamvu yo mugomba kugendera ku mabwiriza muhabwa. Bazababanziriza koko bahetse iyo sanduku, ariko ntimuzabigere.
maze Yesu wabwira abantu ati mwiyeze kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwe jambo ry'umunsi naho rishingiye naho rishingiye Yesu wabwira abantu ati mwiyeze buri muntu wese yiyeze buri muntu wese yihane kubera ko Uwiteka agiye gukora ibitangaza hagati muri mwe dukenera ibitangaza buri wese abayumva yakorerwa igitangaza buri wese abayumva yakorerwa ibintu bidasanzwe buri wese abayumva yabona umugisha buri wese abayumva yasohorezwa amasezerano buri wese abayumva yabona Imana bundi bushya ariko hari condition kwiyeza kwihana kwegera Imana ukihana ukayereka umutima wawe ntacyo yihishe byose ukabisuka imbere y'Imana ukayiyereka byose ukihana ukereka Imana aho utagenze neza ukabwira Imana aho utagenze uko ijambo ry'Imana rivuga ukiyeza ukitunganya kugira ngo Imana igukorere igitangaza ahangaha tuhasobanukirwa bene data kubera ko mu minsi ya none abantu barashaka ibitangaza abantu bahanze amaso ibitangaza abantu barashaka gukorerwa ibikomeye ariko bakibagirwa ibanga bakibagirwa ibanga ryaho bituruka aca mu bantu Yosuwa umuyobozi ukomeye ubayoboye ubarangaje imbere aca bugufi abagendamo bose arababwira ati buri muntu wese yiyeze buri wese yiyeze buri wese yiyeze kubera ko ikwimurongo nongeye musome maze Yosuwa abwira abantu ati mwiyeze kuko ejo Uwiteka azakora ibitangaza muri mwe niki Imana ishaka kutubwira ushaka ko Imana igukorera ibitangaza ushaka ko Imana ikwereka bundi bushya ushaka ko Imana ikubera igisubizo ku kibazo ufite runaka urashaka umugisha urashaka kwagurirwa imbago abantu ibyo bifuza biratandukanye hari abifuza akazi hari abifuza urubyaro hari abifuza visa hari abifuza inzu abifuza imodoka hari abifuza gukira uburwayi hari abifuza guhindurirwa amateka hari abifuza ko Imana igira ibikura nayo ibashyitsa hari abashaka ko Imana ibakuraho igisuzuguriro ibi n'abantu bashaka ni byinshi ibintu abantu bashaka ko Imana ibakorera ni byinshi ariko angahe ijambo ry'Imana ritumeneye ibanga ibanga ni ukwiyeza ukegera Imana kurushaho ukihererana n'Imana ugakora ibishimwa nayo kavana ibishimwa mu bigawa ukabona ibitangaza by'Imana rero abantu barashaka ibitangaza abantu barashaka kugirirwa neza abantu barashaka ibisubizo ariko ntibiyeze ntibave mu byaha ntibave mu bibi ntibakiranuke ntibegere Imana ngo bayere ku mutima wabo ni ikibazo hari Imana isheshenga ijambo ry'Imana niko ryanditse ikababesha umuntu nawe akishyira mu myanya akitegura ibitangaza kandi se urabyitegura umutima umeze gute imitima yacu bene data Imana irayisoma ikareba ibirimo ikareba ibyo twica nkana ikareba ibyo twirengagiza kandi tubizi ikareba ibyo turengaho kandi tuzi ukuri Imana ikabibona twarangiza tugategereza ibitangaza Yosuwa ati nimwiyeze buri muntu wese yaba ukomeye yaba uworoheje yaba abatwaye bari muri mwebwe yaba n'abayoborwa buri wese yiyeze kubera ko Uwiteka ejo azakora ibitangaza muri mwe ni ijambo ry'Imana riri kubivuga
urashaka igitangaza iyeze urashaka kugirirwa neza n'Imana kiranuka ihane gira ibyo ureka gira ibyo ukosora nawe uzi wica Imana dusobanurira ahantu ijambo ry'uyu munsi nababwiye ko aho niho ruzingiye intego yaryo niyo ngiyo kwiyeza twamara kwiyeza twamara gutungana twamara kuva mu bibi Imana ikadukorera ibitangaza nyuma Yosuwa abwira abatambyi ati nimuheke isanduku y'isezerano mubanzirize abantu kwambuka nuko baheka isanduku y'isezerano bajya imbere y'abantu ntabwo yababwiye guheka isanduku ngo bagende mbere yuko abantu biyeze oya hagombaga kubanza kwiyeza ni ukuvuga ngo kwiyeza kwihana kwitunganya kugira ibyo ukosora kugira ibyo ureka kugira ibyo uhindura nicyo kibanza nicyo kibanza wamara kubikora noneho uwiteka nawe agakora ibyo agomba gukora uwiteka abwira Yosuwa ati uyu munsi ndatangira kugukuza mu maso y'Abisirayeli bose kugira ngo bamenye yuko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose Imana ishimwe jambo ryiza cyane Imana yabwiye Yosuwa urumva kandi Yosuwa yakoze inshingano ze abwira abantu kwihana niba yaravuze ati buri muntu wese yiyeze nawe ntiyikuyemo iyo kintu Imana yarakimukundiye irangije amubwira ati rero uyu munsi ndatangira kuguha imbaraga ndatangira kuguha icyubahiro ndatangira gukoresha iby'ubutwari kugira ngo abantu babone ko ndi kumwe nawe ko ari njye wagutoranije kandi ko ndi kugendana nawe nk'uko nagendanaga na Mose mbega amagambo meza Imana yabwiye Yosuwa amaze kubwira abantu kwihana erega ijambo rivuzwe n'umwami rirubahwa kuba bitaravuzwe n'abatambyi ntibivugwe n'abakuru b'Abayisiraheli rikavugwa umuyobozi mukuru byagomba kubaho niba umuyobozi mukuru avuga ati nimwiyeze ndavuze ngo nimwiyeze kubera ko Imana yavuze ko igiye gukora ibikomeye hagati muri twebwe ryari ijambo ryo kubaho kuko ntabwo yabwiye abatambyi ngo nimugende mu bantu babwire bihane nimugende mu bantu nimuce mu bantu mubabwira mwe nta bunebwe yagize yabikoze nk'umutware ukomeye akimara kubikora rero Imana iranyurwa Imana dusenga iranyurwa iravuga ati rero guhera uyu munsi ngiye gutangira kugukuza ngiye gutangira gukoresha iby'ubutwari ngiye gutangira kuguha icyubahiro ngiye gutangira kuguha insinzi kugira ngo n'Abayisiraheli ubwabo babone ko ndi kumwe nawe nk'uko nagendanaga na Mose Mose baramwubahaga cyane Mose yavuganaga n'Imana baramwubahaga none Imana iravuga ati kuva rero umusimbuye ni njye wabicatse nawe ngiye gukuza kugira ngo abantu babone ko ndi kumwe nawe nk'uko nabanaga na Mose Imana ni nziza ari kubwira abatambyi bahetse isanduku y'isezerano uti ni mugera ku nkombe ya Yorodani mumanuke mukandagiremo ni ukuvuga ngo abatambyi nibo bari bahetse isanduku nibo bagombaga kubanza gukandagira muri Yorodani kandi mwibuke ko bakimara gukandagiramo amazi ya Yorodani yari itandukanije ntabwo amazi yatandukanye kubera ko bakandagijemo ibirenge byabo kubera ko ari ibirenge byabo bikoze oya bahetse isanduku y'Uwiteka bahetse isanduku y'Uwiteka bagikandagiramo Yorodani yaratandukanye ubwoko bw'Imana burambuka bagezemo hagati Yosuwa ati mutoranye bantu 12 muri buri muryango batoremo amabuye hano muri Yorodani tuyambukane aya ni n'urwibutso ikimenyetso cy'ibitangaza Imana yakoze mwene data sinzi niba ujya wibuka ibitangaza Imana yagukoreye sinzi niba ujya ugira urwibutso rw'ibitangaza Imana igenda igukorera kuko ibitangaza Imana igenda idukorera
biri muri bimwe bituma nyine dushikama tuyishikamaho kuko turavuga ngo iyakoze bya bindi izakora nibindi Imana ishimwe kujya uzirikana ibitangaza by'Imana kandi ubiha agaciro ibitangaza Imana yadukoreye nibyo dukubitisha abadayimoni nibyo dukubitisha Satani iyashaka kuzamura umutwe no gushaka kwere oya tumwereka iby'Imana yakoze tumwereka ko twiringira Imana ikomeye Imana ishoboye Satani akamwara Satani ajya ashoza urugamba muri iyi minsi ubwo yarakamejeje agashoza intambara gashaka kubuza abantu amahoro gashaka gusenya ingo akinjira mu bintu akabidobya ariko Imana dusenga ifite imbaraga Imana twiringiye ifite imbaraga hari ibyo yakoze tutari gushobora hari aho yatunyije tutari kunyura hari intambara yaturwandiye tutari kubasha ibyo tujye tubizirikana biba urwibutso muri twe kugira ngo Satani amware Imana yagishimwe bene data Imana ibahe umugisha ijambo nyamukuru nababwiye ko ari ukwiyeza kugira ngo Imana ikore iyo ni ibanga ibanga ry'abasenga ni ibanga ry'abamenye Yesu ni ibanga ry'abakristo nibyo koko twakiriye Yesu nk'umwami mukiza w'ubugingo bwacu turabana b'Imana nibyo koko ariko dukeneye ko Imana ikomeza kugira ibyo ikora mu buzima bwacu dukeneye Imana buri munsi dukeneye ko ikora ibanga ni ukwiyeza tukitunganya Imana igakora Imana ibampere umugisha reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza iri ni ijambo rikomeye kandi ritumeneye amabanga akomeye Mana turagukeneye dukeneye ibitangaza byawe dukeneye gukora ariko ibanga turarihishuriwe nuko naze twiyeza tugatungana tukavana ibishimwa mu bigawa nawe ugahudukorera ibitangaza ndenginze rero ngo abari kumvira ijambo ubashoboze kurishyira mu bikorwa n'abazaryumva nyuma nabo uzabashoboze Mana kugira ngo buri wese ukeneye ko hari ibyo umukorera Mana ajya amenya ko ibanga ari ukwiyeza no gutungana urakoze rero duciye bugufi mwami icyubahiro kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen Yesu niwe shuti ya Katkuzu zanasi.